ngenda mbifatanya pati bikarito ngenda ndabisasa noneho nkajya ngenda nkiryamiramo icyo gihe nicomera urumogi maze kurucoma ndamanuka gutya nimeze nk'uyitemberera ku kivu ku kiyaga hanyuma ndebye Nyabarongo mbona nire ni umuhanda w'igitaka nabwanireka nigendere nkomeze nigendera nshoyemo amaguru numva namanutse ngera hasi nasomye nka gatatu gwara umugiro barunshizemo ngwana n'amazi cyo kora icyo cima Imana Nyabarongo ibirwanya ngo biyizimye biyishaka biyibure n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti inyenyeri wahaye kagarara witeka Mana ishobora byose Mana ivuga bikaba Mana itegeka bigakomera ikomeza imurikira imiryango ye n'izina rya Yesu niko kwatumye Imana imutaba hanyuma imusanga ahantu yari ari mu gisuzuguriro imusanga mu bukene hanyuma Imana ikoresha itegeko ryayo ikoresheje itegeko ryayo ubukene burumva burangije kumva bwo bwabuze ukuntu bugenda ngo buhite bugenda bwo buvuga n'ijwi rirenga bivuga ngo mu kivugirizo ubukene bw'akagara nuko bwagiye ako kanya ubukire buva hehe muri Amerika hanyuma narumwe urumva nanywaga urumogi ndangije nyuma yaho maze kugimbuka nkajya nskaga ibintu byo guskaga barabizi abantu bana bo ku mihanda ibintu byo guskaga urumva rikeri bayivanze n'ijini kwa bambaye umusazi ijini kwa jini ngo wende waronyereza n'ijini ako kanya bambaye umusazi icyakora nyuma yaho Umurisho TV Umurisho TV Umurisho TV Umurisho TV tuyikurikire turi benshi kinyamakuru cyiza kandi kizewe dore nanjye ndahari Yes nyemera nkusuze kandi nk'ikaze udahwema gukurikira Umurisho TV nizere ko aho uri umeze neza niba utanameze neza wihangane mwisi niko bimera uyu munsi ibintu ari bibejo bikagenda neza mwisi nyine ni gatebe gatoki umuntu azatuza neza yarakoze ibyiza yageze mu ijuru iwabo wabizera rero je nitwa Karabo K'Imana warakoze rero gukora subscribe ikindi nawe utarayikora uyikore mwibuke no gutanga ibitekerezo muri iki kiganiro tuyokora ikiganiro cyiza cyane nzanye umubwiriza butumwa abenshi mwigeze kumubona cyangwa se hari n'abataramona reka ntangire muha umwanya atwibwira ikaze mu kiganiro urakoze cyane kunyakira Imana iguhamara n'imigisha byayo kandi ndasabira abantu bose bari muri iki gihugu cy'u Rwanda bari mu mahanga nabo Imana ibaha amahoro n'imigisha byayo ikomeze kubarindira aho bari buri muntu wese Imana yahaye kugeza uyu munsi nukuvuga ngo n'umugisha ukomeye cyane yamuhaye Imana imuhe umugisha mwinshi cyane ugiye kudukurikirana kandi ukurikirana Umurisho TV uko bwije nuko bukeye nawe Imana imuhe umugisha mwinshi cyane muhahiraho abandi baburiye cyane rwose urakoze cyane hari ikindi uri kumbaza amazina witwa nde Prophete Alpha abenshi bamaze kumenya bamaze kumenya rwose bamaze kumenya kuri TikTok kuri YouTube channel ndumva mfite abantu benshi cyane bamaze kumenya nawe utaramenya ugiye kumenyera hano ku Umurisho TV Imana iguha umugisha mwinshi cyane warampamagaye unsaba yuko naguha umwanya hano ku Umurisho TV ndavuga nti umwanya ngomba kuguha ukaza ukagira icyo wibwirira abantu cyangwa se ukagira n'ijambo ry'Imana utambutsa dore ko uri no mubwiriza butumwa ndagira ngo rero mbere yuko dutangiye ikiganiro ubanza usengere iki kiganiro usengere n'abadukurikiye muri rusange turagize Imana urakoze cyane Uwiteka Mana ishobora byose Mana ivuga bikaba Mana itegeka bigakomera mu izina rya Yesu Kristo Nazareti umwami w'abantu nongeye kugushimira muri uyu munsi wa none Mana ugejejeho ubwoko bwawe uri hirya no hino mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye abagabo warinze gushimiye abasore warinze ngushimiye abamama warinze ngushimiye abakobwa warinze abana bato warinze ndetse n'abasaza n'abakecuru Mana warinze bari hirya no hino mu izina rya Yesu Mana nsabiye ubwoko bwawe bwose ugejeje kuri uyu munsi abarose inzozi mbi Mana abari kuzibuka abatari kuzibuka nizisohore ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti abarose inzozi z'umugisha abarimo kuzibuka
abatarimo kuzibuka zisohore ku buzima bwabo mu izina rya Yesu. Nsengera ubwoko bwawe Mana muri kano kanya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abarwayi bari mu bakize, abarwariye kwa muganga Mana ubakize, abarwariye mu ngo zabo nabo bakize mu izina rya Yesu. Mu bwoko bwawe abashonje bagaburire, abambaye ubusa Mana ubambike, abadafite aho kubuhabahe, abashomeri ubahe akazi mu izina rya Yesu. Abafite imanza Mana ubaburanire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'abami. Mana ishobora byose Uwiteka, Mana sengeye ababyeyi batwite bashyiraho uburinzi bwawe mu izina rya Yesu. Igihe cyo kubyara nikigera bazabyara n'abahurayokazi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imfubyi n'abapfakazi aho bari hose Uwiteka bahe umugisha, ubahe imbaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'abami. Nsengeye ababyeyi bagiye kubyara bari hirya no hino muri za materinite, ababuze ibise Mana ubahe ibise mu izina rya Yesu. Abari ku maseta Mana ubakureho amahoro mu izina rya Yesu. Nsengeye abana bato bari hirya no hino, abari mu biruhuko bashyiraho uburinzi bwawe Mana ubahe ubwenge. Ingo zubatse nazo Uwiteka uzuzuzemo amahoro, uzuzuzemo guhuza, uzuzuzemo gukomera kwawe mu izina rya Yesu. Nsengeye umuntu uri gushaka ibyangombwa bigiye bitandukanye, hari abari gushaka perime Mana zibahe, hari abari gushaka visa Mana zibahe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'abami. Uwiteka abari mu ngendo zigiye zitandukanye Mana ishobora byose, abari kwambukiranya imihanda n'amaguru barinde impanuka mu izina rya Yesu. Bagera iyo bari kujya amahoro, abari mu modoka za rusange bageze iyo bari kujya amahoro, basubire mu ngo zabo amahoro mu izina rya Yesu. Abatwaye izabo ku giti cyabo nabo Mana ishobora byose ubasoze aho bari kujya amahoro, bagaruka yandi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abatwaye amamoto, abamotari batwaye abagenzi barinde impanuka, abanyonzi nabo ubarinde impanuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'abami. Uburinzi bwawe Mana n'ubuntu bwawe mu izina rya Yesu bigota igihugu cyacu mu izina rya Yesu. Abayobozi bacu nabo bashyireho Mana uburinzi bwawe mu izina rya Yesu. Mana ubarinde aho bari hose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uyu mwanya Uwiteka Mana ndasenze mu izina rya Yesu. Usengeye Kagarara mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'abami. Uwiteka aho ari hose umurinde Mana, amaso y'imivumo ntamureba agenda, arebwe n'amaso y'imigisha mu izina rya Yesu. Ibiganza by'imivumo bikore kuri Kagarara mu izina rya Yesu. Ibiganza by'imigisha aribyo bimukoraho mu izina rya Yesu. Mana ishobora byose ni ukubitira abadayimoni b'amashyari bari kumugendaho mu izina rya Yesu. Mana ubakubite abadayimoni b'akagambane, Mana kubita mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Umugisha wamuhaye Mana umurindiremo, inyenyeri wamuhaye umurinde kuzima mu izina rya Yesu. Uyirinde Uwiteka azajya ajya hose, ikomeze yake mu izina rya Yesu. Yakira abakomeye, yakira aboroheje, yakira igihugu cyacu mu izina rya Yesu. Ibirwanya ngo biyizimye, biyishaka biyibure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Inyenyeri wahaye Kagarara Uwiteka Mana ishobora byose, Mana ivuga bikaba, Mana itegeka bigakomera, ikomeze imurikire imiryango ye mu izina rya Yesu. Nawe imumurikire aho azajya ajya hose mu izina rya Yesu. Uburinzi bwawe Mana bujye mubaho, muhuburame mu izina rya Yesu. Umugisha wamuhaye umuhe kuramiramo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwami w'abami. Uyu mwanya Uwiteka Mana ishobora byose ngiye kubamo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ubanemo nanjye ndetse n'umwana wawe n'umwuka wawe wera, ntaba ari njyewe ahubwo aba ari wowe Uwiteka. Urakoze Mana, aba ari wowe ushoboza muri kano kanya n'ubwenge bwawe mu izina rya Yesu na mwuka wawe wera
mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, umwami w'abami, byose mbisabye senze nizeye mu izina ry'umwana wawe Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Urakoze cyane kandi Imana iguhe umugisha. Amen, amen. Senze isengesho rikomeye cyane, ntekereza ko n'abantu ryabakoze ku mutima. Yego. Kandi abantu iri sengesho rikoze ku mutima muze kubyandika, mushyireho udutima, mushyireho indabo. Uyu mukozi w'Imana rero nkuko harya wari watubwiye, nitwa Prophet Alpha. Yes, ndi umukozi w'Imana. Alpha, mbere yuko tuganira byinshi, ndagira ngo banze wibwira abantu Alpha ni muntu ki, atuye hehe, hatuye niyo kavukire yawe? Oya, yes, urakoze cyane kumbaza neza. Aho ntuye ndacumbitse. Uracumbitse? Kavukire yanjye niyo za Gitarama. Iyo ngiyo urenzeho gato imuhanga gatoya. Niho kavukire yanjye. Yego. Rero nkaba ndi umupapa nubatse. Uvukana n'abana bangahe? Nta mwana n'umwe mvukana nawe. Ndi ikinege. Ababyeyi banjye bakimara kumbyara, dadi na mami, ni ukuvuga ngo bahise bipfira. Amakuru namaze kumenya maze kugira nk'imyaka 5, nagiye numva amakuru ko mami wanjye yapfuye akimara kumbyara. Ni ukuvuga ngo ntabere nzi, ndetse nta n'umugongo nzi w'ababyeyi nk'abandi bana bafite ababyeyi muri kino gihe. Mwabana mwe mufite ababyeyi, ni ukuri mujye mubaha agaciro kandi mububahe, kuko umubyeyi ni umugisha. Rero njye nababuze gutyo, nkura gutyo ntabazi, nanjye ntago banzi, donc urabyumva. Ari njye bamaze kubyara njye nyine. Ndi ikinege. Uri ikinege? Yes. Yego. Ubwo rero ndashima Imana ko yabanye nanjye muri ubwo buzima bwose, nubwo bwari bugoye. Hari data wacu umwe wigeze kujya kumfata, anjugunya ahantu mu rwobo rwa toilette. Anjugunyemo, bari bakimara kurwuzuza, anjugunyemo, hirya hari umudamu. Abaramubonye arimo kunjugunyamo. Wa mudamu yasubiye inyuma arimo kuvuza akaruru, ati muze murebe wa mwana wo kwa runaka, wa mwana wo kwa Twagira. Yego. Wa mwana wa Twagira bamutaye muri toilette. Hanyuma ku kanya hahita haza abantu nyine baraza. Wa muntu akimara kumva ko hari umuntu utatse, kuko ntiyari yamubonye, wa mudamu yikinze ku nzu, abonye uwo mupapa mfashe, wo data wacu nyine mukuru wa papa, amfashe agiye kunjugunya aho ngaho mu rwobo. Hanyuma uwo mudamu aragenda yikinga ahantu ku nsina atamubonye, we ahita amfata ndohayo. Andoshyeyo rwa rwobo bari bakimara kuzuza, barushyizeho ibintu kugira ngo atazagira umwana wiruka akarugwamo. Wa mudamu avujije akaruru, wa mupapa nyine wo data wacu ahita yirukanka. Yirukansa ahita haza abantu, bamanuramo urwego, hamanukamo umuntu, anzamuramo yakize ku mugongo, aranzamura nshyira angabura imusozi. Urwo rwa metero zingahe? Rwa metero 15. Ubwo rero ndashima Imana ko yagize gute, yankuye aho hantu. Nyura muri ubwo buzima bugoye. Urumva n'imiryango yari yasigaye nayo, kubera ko nazingamye y'umwana tonse. Burya amashereka y'ababyeyi yubahwe, ay'ababyeyi yubahwe, ariko kandi ni ay'ababyeyi yabuze, burya amata nayo akurikireho yubahwe. Kuko byabaye gutyo, ndagenda ndazingama. Umuryango wo kwa data nawo ukajya unjugunyira wo kwa mama ngo ni mu mujyane namwe azabafireho. Bangerejeyo ngo namwe ni mu musubirane namwe agenda abafireho. Rero ndashima Imana ko hari umuturage witanze, atanga inka yo kujya inkamirwa buri gitondo, nkagenda nkanywa amata bagikama ko kanya, nkahita nyanywa, bita ngo umuhondo, ngira ngo niba ariko bayita, iyo niko bayita umuhondo. Nkahita nyanywa ako kanya bakimara kuyakama. Karavuga ati mujye mumuzana buri gitondo. Ubwo rero nonse ibere ry'inka byarankujije, inka zubahwe. Harya wari wagutaye mu rwobo yari data wacu? Data wacu, ubuvindimwe na dati. Yes, ndashima Imana rero yankuye. None se yaguteraga iki mu rwobo? Wamenya nyine yabonye meze gutyo, ndimo kugenda mba nabi, abona ko atazanshobora. Icyo gihe nari narwaye n'uburwayi bwitwa amavunja. Narwaye amavunja buriya. Narwaye amavunja bakajya banyita amajyanjari.
izina Majyanja ariko ndashima ko ahari izina Majyanja Imana igira neza kuko umuntu akurebye gutya urabona ko meze neza meze neza ubu ntiwantandukanya n'umuntu wagize gute n'umwana wonse akaherekeza ibere waruvuze ngo hari izina Majyanja hari izina Porofeti. Wow kiza cyane urumva ko ari igitangaza Imana igihindura amateka kandi n'akarenge kanjye ukabonye ntago katambamye nk'abarwaye amavunja reka turebe ubu nkuremo inkweto ngo nkwere ntago wemera se ko ari ibihamya ndemera ko ari ibihamya nabyo nanabikwereka kuko ku gatsitsino ibikomere biracyariho n'inzara ziriho n'iza kabiri rero tudatinze Imana imvanaho imaze kumvanaho nza muri Kigali ndi umwana mutoya nkaza ntazi iyo mva n'iyo njya uvuye Igitaramo mvuye Igitaramo tagisi najemo n'izo tagisi za kera zino bakuyeho bita hiyasi nyinjiramo ndavuga nti ndayinjiramo nk'umuntu ufite amafaranga nyine bavuga ngo ndabishyura tugeze hano ku kiraro hano cyambuka kinjira Nyabugogo uva Igitaramo hano kuri Nyabarongo urenze urutindo tugiye kwambuka Nyabarongo niho batangiraga kwishyuza bagiye kunyishyuza bangezeho baravuga ngo ngaho twishyura nta mafaranga afite konvayera baramfasha mpubura njugunya hanze ubwo nanjye mpita nkini y'amaguru ngiye kubona mbona ngeze ku matara yaka yakujugunye ngasangahe hari nko mu masambiri gucyo z'ijoro ngo kuko nta muntu mfite masanga icyo gihe mpasanga ngeze Nyabugogo saa 5 zigeze z'ijoro mpageze nicaye ahantu ngiye kora mbona umudamu araje atwaye imodoka mbona araparitse nicariye ahantu nigunze meze gutya burya haracyariho abantu beza uretse ko n'umuntu mwiza w'iki gihe n'ukugomba kumusengera kuko hari gihe akwigiraho inshuti ariko agufiteho inyungu afite misiyo imuzanye aranjyana hanyuma amaze kunjyana njyaniwe ubwo abana ba kera nyine mu ngo babitaga Kadogo icyo gihe nitwaga Kadogo urumva niswa amazina menshi noneho mpageze ariko akaba afite umugabo we ufite misiyo ajya gukora misiyo hanze mpageze ngeze mu myaka 15 ubwo nyine nageze njye nkora akazi ko mu rugo nyine aravuga ati guma ahangaha nta kibazo nkajya nkora akazi ko mu rugo abonye maze kugira imyaka 15 16 gutyo arambwira ati Kadogo tikarame umunsi umwe mu gitondo ngo waje gukankoropera ahangaha mu cyumba cye ntageze nkinjiramo imyaka yose nari mpamaze nk'ibiri ndagenda ndakoropa nsanga umudamu yiyambariye isume gusa uwo wari utwaye imodoka se uwo nguwo nyine wari utwaye imodoka byarangiye kujyanye iwabo umarana imyaka 2 ubundi usanga yambaye isume akorope mu cyumba nakoraga akazi aho ngaho ariko afite umugabo we ukora misiyo hanze w'umusirikare niba ari umusirikare nagiye kubona mbona araje ariko yamaze nk'umwaka umwe mbona aragarutse usanga yambaye isume ari mu cyumba nsanga yambaye isume hano arambwira ngo nkoropera hano Kadogo ndakoropa nibwo bwa mbere nari ninjiye muri icyo cyuma ndakoropa ndagenda ndakoropa ngiye gusoza ngo nsohoke ngo Kadogo ngo buretse kugenda none se ko nari nshoje ngo buretse kugenda none se bigende gute ngo ndagushaka kandi ndagukeneye ahita mbona kinzeho ucyumba mbona vuniyemo serire mbona vuniyemo imfunguzo inshuro 3 cyangwa 2 yavuniyemo rimwe kabiri uri kumva niba harajemo 3 yo nago nabonye ko yakinze yambaye isume yonyine hanyuma ngiye kubona mbona agiye gukuraho yasta mwana ese ibintu gushaka kuyankore ni ibiki ndwana nawe arambira ngo nutabikora ngo ndakwirukana ngo ubuzima bwawe bwite burangira ngo ninjye wagukuye ku muhanda ngo ndahita nkwirukana ngo birangire ndangire ndamujyana rero nanjye wambwiye ko ufite boss nago namuhemukira nago namuca inyuma nago najya oya bose mbabarira nushaka kunyirukana turagundagurana ariko ndashima Imana ko navuye aho ngaho nahemukiye boss akingura urugi aranje arambwira ngo nimfate ibyanjye abijugunya no hanze ndangije ndagisohoka ndagenda aho ngaho mboneraho kubwira ngo abakozi bakora mu ngo yaba abakobwa yaba abasore iyo message irabareba mureke guhemukira ba boss banyu cyangwa se banyu kubuja banyu niba babwira ngo mugende burya umuntu abura se ntabura shebuja ubwo buzima rero mbuvuyemo mpita ntangira ubuzima bwa mayibobo ni burebure ndazambaho ubuhamya none se uwo mugore kumwigobotora ko numva byari bigoye ari nka byandi bya Yosefu byari bikomeye urumva yandushaga imbaraga
yandushaga imbaraga ariko noneho nshima Imana ko yankuye aho hantu. Yari umugore umeze ute se w'amabuno mwiza cyane, urumva nawe umuntu ufite imodoka nawe uramwumva. Ariko ndashaka ukuntu yari ashepinze, yari ameze ati yari umugore w'ikizuba zuba w'igitomati waka. Urumva nanjye yongera nza kugira intege nke, banarahemukiye boss, ariko nabwo ni boss ntago namuhemukira, reka ncika aha hantu ngende, Imana izamuremera ubuzima kabisa. Rero ntangira ubwo buzima mba mayibobo, nabaye mayibobo, njyama hariya mu Rufunzo munsi yo kwa Mutanga na Nyabugogo, abahazi murahazi Nyabugogo, naryamye mu Rufunzo rwa hariya, noneho Nyabarongo yari icyuzura ikigera hejuru, nicomera n'urumogi. Urumva nacomye urumogi icyo gihe, ngiye nanyweye ibiyobyabwenge, uretse ko ntashishikariza urubyiruko rw'ubu ngo mubinywe, nanjye narabiretse, namwe nimubireke kuko nta cyiza cyabo. Hanyuma maze kurunywa, ndebye Nyabarongo nyibonamo nk'umuhanda, mbona ni umuhanda w'igitaka, umuhanda mwiza cyane w'igitaka, ngo nshoremo amaguru ngo nigendere, nikomereze nigendere, ndi muri Swaga. Urumva nari ndahantu ahantu narubatse akantu kameze nk'inzu, ibifunzo nagenda mbifatanya pati bikarito ngenda ndabisasa, noneho nkajya ngenda nkiryamiramo. Icyo gihe nicomera urumogi, maze kurucoma ndamanuka gutya meze nk'uyitemberera ku Kivu ku kiyaga. Hanyuma ndebye Nyabarongo mbona ni umuhanda w'igitaka, nabwo ntireka nigendere nkomeze nigendere, nshoyemo amaguru, numva namanutse ngera hasi. Nasomye nka gatatu gwara umugiro barunshizemo, ngwana n'amazi cyo kora icyo nshima Imana Nyabarongo ibiranjugunye ingarura imusozi. Kuko yari yuzuye igera hejuru, ingarura imusozi. Mboneraho kubwira urubyiruko muri message, namwe ngo mukuremo message yo kuvuga ngo urumogi nta cyiza cyarwo, no kuvuga ngo urarunywa ugata ubwenge ukayoberwa yuva niyujye. Wararucomye kweri nararunyweye. Noneho reka kubwo ko kurunywa, noneho nsoza akakantu ubuhamya ni burebure, nzagaruka mbubabwire. Hanyuma narumwe, urumva nanywaga urumogi, ndangije nyuma yaho maze kugimbuka nkajya nskaga ibintu byo guskaga, barabizi abantu bana bo ku mihanda, ibintu byo guskaga ibirayi byatakaye biva ku makamyo, cyangwa amakara yagiye atakara ava ku makamyo, ndaskaga nkajya genda ndundarunda mvuga nti nzagura ikibanza mu mujyi wa Kigali, udufaranga mbonye nkemera nkagira indazi icyo gihe izo ndazi byaguraga 20. Wabyumviye? Ubugari bugura senkani hano Nyabugogo. None ndabwaniriza andi nzanyana Nyarunda gake gake nzagura kibanza mu mujyi wa Kigali, navuye iwacu bigoye bikomeye, reka nkwamire nahangaho nzagura ikibanza. Reka rero noneho nzigere hariya mu Migina kuri stade, urahabona kuri stade Amahoro, ahandi haba indangamirwa. Habaga indangamirwa kera zigitonze umurongo kuva ku muryango munini wa stade kugera hepfo hitwa Kajeki. Mpagere rero naturutse ku murongo gutya, ubwo narimutse naravuye aho narindi naragiye za Remera. Reka ngende rirebera indangamirwa noneho muri twadufaranga wasyaze. Namaze kugira 200 by'icyo gihe, yego bya kera byo mu bihumbi 2 gutya 2. Ubwo ari warabikoreye nk'imyaka ingahe? Ni nk'imyaka nk'itatu. Yego ngenda ndundarunda, nafite akantu nagendaga kiramo gake gake kiramo. Noneho reka nzagere ku ndangamirwa neho udufaranga buradufasha, uragiye hariya mu Migina sha papa ubahise ngo ni mu migisha. Nukuvuga ngo agakiza buriya gakiza ni keza. Yego noneho ubwo ngeze ku ndangamirwa ndayibona, turavugana. Urumva navuye ku murongo epfo ngenda ndeba gake. Urumva ni nkaho marayika wa Satani yambwiraga ati komeza ujye imbere, urahura n'uwa nyawo wadanje. Marayika agenda nyobora, komeza ujye imbere. Haba ntuye kuri marayika mwene wabo wa Satani. Noneho uwo mukobwa ukuntu yari ameze, niyo mpamvu abantu rero mwabasore mwe mwitondera ibizungereza ibyano hanze, mwebwe mujya ku Gisimeti ngo mugiye gutwika ngo hayiye ngo hakongotse, ibyo ni ibibareba. Noneho ngewe icyuki turasohoka, ngenda bwa bufaranga rero nanjye ndabupfupfunyura mu kageto nabagamo, ubwo nari ntangiye kugira nyine nkodesha akageto, ndabupfupfunyura bwose mbuvanayo. Reka umukobwa dusohokane tujyana ahantu muri Serena inote yawe ya Desa. Serena nayigiyemo n'icyo cyuki. Wisohokanye? Nasohotse n'icyo cyuki. Kubakasha. Urumva none se urumva Desa z'icyo gihe umuntu yabaga zifite yabaga ayoboye. Yego narumva nari inyoboye ndi umuyobozi. Turasohoka ararya nanjye ndarya, turasangira turanywa. None mbona ari umuntu muzima. Turatashye tugenda tugera muri ghetto.
ndakinga umuhungu muzima ngo ubwo nanjye ngo nabaye ngo Kagarara nango nabaye wa danje wabaye Kagarara mwanya nabaye Kagarara nabaye wa danje ngo nakize ngo byarangiye reka rero ngere muri ghetto ubwo nyine turaryama tumaze kuryama nafunza ahantu hose amadiriki imfunguzo zose ariko ikofi yanjye ari isigayemo uduceri ndavuga nti reka cyo gihe ndumva twari tumaze gukoreshaho nka 80 twari twakoresheho nka 80 utundi nabwana reka ntubiki ikofi nyitsimba ahantu nyine ku buryo atari bufungure ninjoro naryamye hanyuma ngo agende hanyuma ndangije ndayitsimba mucunga ndayitsimba turaryama ngiye kugera kuri gahunda neneho yewe gahunda zo gutera akabari reka bivuge muri Afurika y'Epfo muri Afurika y'Epfo ngo ngiye kuhagera yego naragiye ngiye kumanuka gutya kuko umuntu urumva yari yararyamye yimereye gutya nanye nabwo reka ngiye kuri gahunda ako kanya mpita mbura umuntu nahise mbura umuntu ndamubura maze kumubura mbaza ngo byagenze bite nahise mbura umuntu urumva nari niyambuye ngomba gutanga ubuhamya kuko nzaho Imana yankunze muri make wari ugiye kurongora igini umudayimoni wa danje niyo mpamvu mbwira abasore ngo mube maso mushishoze bino biyuki bya danje ngo bitwika ngo bya danje kuwa gatanu magene abayazamutse maze mitambura umuntu maze kumubura mera nk'ubuze ubwenge nanjye mera nk'umusazi ndagenda mwikubita ku rugi nari numva nari ndi muri hangover nari nasinze ukumva ko wenda afitana gukwepera wenda mvuge ngo wenda arankwepema ngo ndimo gushakisha mwikubita ku rugi mba nikubise ku idirishya ari geto y'idirishya rimwe yego nsanga idirishya uko narikinze niko rimeze nsanga n'urugi uko navuniyemo nsanga niko rumeze ntawo ikirahure nkoze numva nari hangover meze neho urumva ko ibisazi byahise bikubitana na hango yego n'inzoga twari twanyweye rikeri icyo gihe ndakubita bakubitiyemo n'igini ku birahure ndahe urumva rikeri bayivanze n'igini kwa mbaye umusazi igini kwa jini ubwo wenda waronyereza n'igini ako kanya mbaye umusazi icyakora nyuma yaho reka mbabwire byambayeho ubwo nyuma yaho nanjye naje gufata inzira y'agakiza navuga nti iburaya ndaburetse none se iryo gini buretse gato inzira y'agakiza turaje tuyigereho tugana ko wintinza hari message nini nshaka message ndaze nyiguhe dusoze iryo gini gahunda urumva ari yafashe umurego gahunda yo muri Afurika y'Epfo umutsi wawe uri wamaje gufata gahunda kwisha manene umutsi wahise wizingazinga igini kirikimara kuba none se urumva ahubwo wituye nahise nyibura nayo bahana irengeye urumva byari bimbayeho ntago ari kugumya ihagaze nahise nawe mvuri mu buriri nawe mvuri mu buriri uri kumwe na madamu wawe ugahita umubura muri urumva yagumye ihagaze ifashe umurego yafata umurego ijya kuyoboza he bimbayeho gutyo ariko nyuma yaho ndashima Imana yampaye agakiza ikimogi ndakijugunya aho nizo ndaya simanze yigenderamo mbona Imana ikoze imirimo n'ibitangaza nokuri rero nagira ngo mbabwire ngo umuntu wese ukigenda mu yobyabwenge cyangwa ibintu bitari byo mumaro nabireka kurikire Yesu urakoze cyane yitwa Alpha Twizeye Imana tugiye kuba tubanza kumva message ubundi yaduhamagariye ariko murumva ko ubuhamya afite ni bwinshi kandi ni bwiza ndagira ngo Alpha ndashaka kuzagaruka ukaduha ubuhamya oya nzagaruka ariko noneho nagira ngo ntange message ku bantu bari kuvuga nabi uyu musore w'Imana nibyo nari kugeraho ndashaka utuvire imuzini muzingo mu minota mike cyane itarenze 10 cyangwa se 8 utubwire ubutumwa nyirizina bwakuzinduye bwakuzanye hano n'ubuhe Yes ubutumwa nyirizina bwanzinduye uriya mwana w'umusore witwa Kagarara yego murabona ukuntu Imana imutabaye yego Kagarara murazi ubuzima yarabayemo yego ubuzima yarabayemo Kagarara niba ari mu buzima bubi budafite ishusho ari mu buzima bukenye ari mu gisuzuguriro igisuzuguriro yararimo yego cyo kurya amafuku cyavugije ikivugirizo ngo icyo kivugirizo kiragenda kigera hehe muri Amerika Washington Hall kirangije gihamagara icyubahiro
kigera kuri Kagarara. Hanyuma ubukene yararimo abantu bamuboneragamo, yego, nabwo bwavugije urushyo ngo gute buhita buhamagara ubukire buva muri Amerika bugera kuri Kagarara. Yego, maze abavuga batangira kuvuga, baravuga we, abavuga ngo arapfuye, abavuga ngo warafunzwe, batangira. Ubundi mbere mwari he? Hari ababivuze se? Ubundi mbere mwari he? Nicyo nshaka kumenya, mbere mwari he? Bande bavuze ngo arapfuye se? Hanyuma hari umuntu, hari inkuru ufite aho ngaho? Hano mafite ikiganiro, ndagira ngo nyumvishe abantu umuntu ajya guhanurira umuntu. Uretse twumve. Yewe ndakarabye Imana ntiza. Imana yambwiye ngo Satani afitiye ifuhe ryinshi Kagarara, kandi rifuhe nongere mbisubiremo ririmo rikubiyemo urupfu rutunguranye. Ni ifuhe rije rigambiriye kugira ngo rikwambure ubuzima. Dore yewe ndakarabye Imana ntizamumbaze kuko ngenda byiruka ko yes, ngaho mwabyiyumviye namwe. Kugira ngo umuntu natabarwa, umuntu nakira, yego, azatangira yumva iterabwoba. Kagarara ni Imana yamutabaye, yego, igihe cyari kigeze kuri Kagarara cy'Imana, yego, ni ngombwa ngo kihagere, yego. None niba kirageze, nibwo ugaragaye kuri shosho uvuga ngo arapfuye, nibwo ugaragaye kuri shosho uvuga ngo noneho arafunzwe. Kagarara muramushaka wiki? Imana yamutunze inkoni. Cyakora icyo nkundiye Kagarara, hari ijambo yavuze, aravuga ngo uw'Imana igiye gutabara ntabwo igisha inama ngo ngiye gutabara runaka. Ako kantu yarakavuze, yarakivugiye. N'uw'Imana igiye kugira gute? Gutabara ntawe igisha inama ngo ngiye gutabara runaka. Reka mbumvishe kano kantu. Reka twumvise. Noneho mboneraho kubwira abantu barimo kumuvugaho, bamuvugaho ibibi, arapfuye ngo agize gute, ndasubiye hafi. Ni muceceke. Imana ntigatabara umuntu ngaba ari bwo mugaragara. None se uhakanye kuri ya muntu wahanuriye Kagarara ko agiye gupfa ari Imana yamutumye? Ntabwo ariyo yamutumye. Ushingiye kuki? Yimutuma mbere se. Kagarara mbere ntabwo yari ahari. Kagarara abonetse, agaragaye yuko atabawe. Ubukene bwo buvugije ikivugirizo bugahamagara ubukire. Wasanga ari bw'Imana ikibyere kuri agaragaye yuko igisuzuguriro cya Kagarara kivugije ikivugirizo kigahamagara ubukire. Kivuza gute? Muri Amerika akaba ariho biva, bikaza. Ahubwo gicyo nakwisabira, wowe ufite ishyari kuri Kagarara, bwira Imana iguhuza n'umuntu w'umumaro. Cyangwa se nawe igihe urimo cy'igisuzuguriro, Imana y'amahoro, mukozi w'Imana, bwana mukozi w'Imana Alpha, reka maze nkubaze. Uje hano urarahira urirenga ko uriya muntu hanuriye Kagarara ko agiye gupfa ari Imana yamutumye? Ntabwo ariyo yamutumye. Kagarara ntabwo ari uwo gupfa. Kagarara agomba kubaho. Imana yamuhaye umugisha, agomba kuwurya neza, nta n'uburwayi, nta no kumubuza inyama, nta n'icyo agomba kubura. Uriya muntu Imana yatumye kuri Kagarara, Imana nimugutumaho umuntu mawe se ngo ntware iki? Izamuntu mawe nanjye Imana inyisangira. Nanjye Imana iranyisangira ubwanjye. Yego. Yiza kubeshya abantu ngo Kagarara ngo arapfuye, ngo arakarabya. Urakaraba ukaraba iki n'amazi? Wakarabya amazi ukicecekera nshuti yanjye. Ni umutekamutwe se? Wakarabya amazi wenda niyo wabuze ayo uvoma kuri robine, ukagenda Nyabugogo ukada ukavoma amazi ya Nyabugogo, ukaba ari ukaraba, ariko ukareka gukaraba umwana w'umuntu. Imana yitabari. Ko bikubabaje cyane? Birambabaje cyane. Noneho umva aka kantu Kagarara yavuze aha ngaha. Imana igiye kugutabara, nta muntu igisha inama, yo ibikora mu bumana bwayo. Amina. Nta muntu ushobora kwitambika umwanzuro w'Imana. Ntabwo uze ngo ndanyura kwa Sade ngo mugishe inama, ushobora kubona Kagarara ngo ntamugira neza. Oya, ibikora mu bumana bwayo. Ngaho wamwumvishe Kagarara? Yego. Kagarara ukwizera kwiwe niko kwatumye Imana imutabara. Hanyuma imusanga ahantu yari ari mu gisuzuguriro, imusanga mu bukene. Hanyuma Imana ikoresha itegeko ryayo. Ikoresheje itegeko ryayo ubukene burumva. Burangije kumva, bwo bwabuze ukuntu bugenda ngo buhite bugenda, bwo buvuga n'ijwi rirenga bivuga ngo
mu kivugirizo. ubukene bwa Kagarara nuko bwagiye ako kanya ubukire buva hehe muri Amerika? oya ubu bukene bwa Kagarara ngo bugiye buca mu muntu. Imana burya inyanyura mu muntu, Imana ikagutabara. ngo bukubise akavugirizo bwiruka. Ni gutyo byagenze. Hanyuma igisuzuguriro nacyo gikubita ikivugirizo. Ako kanya icyubahiro kiva hehe muri Amerika kiza kuri Kagarara. Ahari ubukene buragenda, buvuza ikivugirizo bugenda, igisuzuguriro nacyo kivuza ikivugirizo kigenda. Yego. None reka mbanze nkubaze. Karabo k'Imana ngiye gusoza. Nanjye nkubaze iki kintu. Mbaza nkusubize. Imana iramutse imanutse. Yego. Ikavuga ngo ikakugisha inama ahangaha. Yego. Aka kanya ukumva irakwegera irakuvugishije. Yego. Ngo mbese Karabo k'Imana. Yego. Ngo ngiye gutabara Rufa. Mbanze mutabare. Cyangwa mwihore. Wayisubiza ngo iki? Kandi ntubeshya Abanyarwanda, ntubeshya abanyamahanga, vugisha ukuri. Wumva ukuri kwa. Nabanza nkayiha urutonde nanjye rw'ibyo nkeneye. Urakoze cyane. Ubwo wahita uyibwira ngo nanjye banza untabara. Nanjye nta modoka mfite. None se rero Imana ijya gutabara Kagarara. Yego. Ntawe yagishije inama. Yego. Urugero dore nguru. Iyo ijya gutabara Kagarara ikanyura kuri Bruce Melody. Inde? Bruce Melody. Bruce Moro? Bruce Melody. Bruce. Yego. Ntabwo nabivuga neza kuko wabivuze neza. Nakoze impanuka muri iyi minsi ishize mu nyihanganire. Iryinyo ryanjye rimwe rivamo. Oya nta kibazo uri kuvuga. Nakoze impanuka ikomeye cyane n'ubu ngubu nabwo mfite ubumuga bw'igihe kirekire ariko Imana izantabara. Imana iri kumwe nawe. Hanyuma iramutse igiye ikamugisha inama uriya muhanzi Bruce. Yego. Ikamubwira ati ngiye gutabara nde? Kagarara. Ese mutabare cyangwa mbe nkihore yahita avuga ati ahubwo nanjye banza nkurikizeho ahubwo nyongeze indi burabasi hanyuma ubone kumutabara. Siko yavuga? Birashoboka. Rero reka nkubwire, Imana yatabaye Kagarara, mureke muceceke, mureke ibyiwa birye atuje, anywa atuje. Ahubwo icyo nifurije Kagarara nona yaba agenda amaso y'imivumo ntakamurebe, ajya arebwa n'amaso y'imigisha, ibiganza by'imivumo ntibikamukoreho, ajya akorwaho n'ibiganza by'imigisha, n'akanwa kadakwiye kumuvuga katarakumugisha nikakamuvuge, nonaha agaceceke kajyeho ingufuri. None se kajyeho to muri makeye cyari kikuzanye ni ukuza kuvuga kuri ya muhanuzi uhanuriye Kagarara ari umunyabinyoma? nanjye ubwanjye namaze kumva buriya buhanuzi. Nanjye ndavuga ni nanjye ari njyewe. Ujya gukura umuntu umutima Imana yatabaye. Wewe wasenza ahubwo ukavuga ati Imana yamutabaye nanjye yantabara. Yantabaye. Ikavuga ati Imana imugiriye neza nanjye yantabaye. Ahubwo ukamusengera ukavuga ati Imana iki gihe harimo cyiza ukimurindiremo, umurinde ibishuko, umurinde gupfapfana, ukomeze urinde ubugingo bwe. Yego. Niyo mpamvu mvuga ntagameshare mbwani abantu murimo kuvuga Kagarara nabi. Uyu munsi wa none muvuga ngo arapfuye, abari mugakiraho plaka ngo arafunzwe. Nta gufungwa guhari, nta gupfa guhari. Kagarara we uzarama ryibya wagaragaje ubutwari, ubugaragaza ukuri, urabugaragaza, ugaragaza agaciro k'igihugu uracyamamaza. Harabavuze se kafunze afunzwe? Nta kantu nge nabyiboneye ahangaha bavuga ko Kagarara afunze. Ngo Kagarara ngo Kagarara afunze akakanya? Ntabwo afunze. Ko byaba ari ikibazo gikomeye. Ntabwo afunze ni puranka, buri muntu wese arimo kuza yivuga kutavuze mbere. Yego, katavuze mbere kukaza kuvuga. Sasa rero turimo turagana ku musozo. Wakoze cyane Kagarara, ubutumwa bwawe turabumugezaho. Ndagira ngo utange nimero yawe telefone, abantu bagukeneye kukuvugisha. Hari abantu bagukurikiye bashobora kuba avuga batari ku uyu mukozi w'Imana twamuhamagara natwe akadusengera, bafite amadeni, bashengerejwe n'ibibazo bigiye bitandukanye, hari abagiye guterezwa cyamunara n'ibindi bigiye bitandukanye, n'ibibazo byo muri iyi si bya buri munsi barimo guhura nabyo. Ubwo rero ndagira ngo nimero yawe nimba bikunze uyibahereze, akamenyetso ko guteranya 250 07 8 33 akamenyetso ko guteranya 250 78 8 35 ubwo ni 81 35 31 964. Hanyuma hano mu Rwanda ni 078 35 31 964 078 35 964.
Imana ibampereye amahoro n'imigisha byayo, kandi muhahe muronke aho muri hose. Nifuje kuzagaruka nkabaha umuhamya, ndabazi ko arabazagira amatsiko menshi, ubuhamya nzagaruka mbubahe burambuye. Alright, wakoze cyane rero n'abantu mushaka kumukandira akanyenyeri mu gakande, kuko ibyo byisi dufite byose tuzabisiga, cyangwa se ibyisi n'ubusa. Ibyisi rero bigira gahunda ari uko bisangiye na mugenzi wawe. Hereza umukozi w'Imana yirire, uhereze karabo k'Imana. Rero hano ni kwa Karabo. Abantu mwifuza ko namwe mbakoresha mu kiganiro, mujye muza munanyisurira iwanjye, ibintu bigende neza, mbasongere kawunga murye, mu bundi nimurangiza muvuga Imana cyangwa se muvuga ibyo mwashatse kuvuga. Reka dusubike ikiganiro. Uyu mukozi w'Imana hari igihe twazongera twamutumira muri iyi minsi, tuzagutumira vuba. Murakoze cyane rwose, nzitabira ubutumire bwanyu. Turagushimiye we rero wadukurikiye nawe mu kiganiro uko cyatangiye nuko gisoje. Wakoze kwihangana. Imana ikurinde. Genera Karabo k'Imana, ibindi tuzasubira. Shalom shalom.